Iminsi mbabaza ngeze naho APR itsinda ibitego bibiri mwana. Eshe man, njye Rayon Sport yarambabaje bya nyabyo. Ibitego bibiri byose. Uracyafana APR? Cyane, ntabwo nayiva, urumva nayiva mwana. Aha ukaba uyicaye imbere. APR ntabwo nayiva. Uri umusazi. Natuva imbere ahubwo wafana APR natuva imbere. Reba ibirango, reba ibirango umutipe yanabizanye, ariko banza ufite akazi ushinzwe Oya, muri natuva imbere njyewe Rayon ni iyanjye rwose, urabona ubururu n'umweru. Bakunda Rayon bro. Ariko Shema njyewe byanjye njyewe umugongo uranandiye bro. Ndi kumanye nakwivira kwa masikariye pe. Umaze gusaza se. Twatsi bro. Shagiye ndi kumva nana. Abahungu. Nana kwivira hariya Oh, bro. sha muhungu none se sha. Abahungu bimeze bite se? Ameze neza ariko kapange. None se sha inkuru iri muri Kinyaga murayizi se? Sha turaburanye bya nyabyo. Umeze ute se umupapa? Nawe waturahurije. Inkuru iri muri Kinyaga murayizi se? Ahubwo si iyo nkuru sha duteme Umeze iyo ute se nkuru. man? Icyo bita gomani murakizi? Eshe wanayi sha gomane ntabwo tuyise. Ntabwo muyizi? Ibintu byo gupinga rero urabona njye maze gupinga n'abantu 300. Kuzinga. Birarya se? Kuzinga bikarya. Kuko mu muntu ibyo mu mafilime nyine murabibona. 300 bose. Simushona se? Turashona. Ngiye gutya maze kuma abantu 300 none abo twapinze bose none ndabahetuye. Reka da. Mvuye hirya iyo. Kumva wabigize umwuga. Eh? Ahubwo namwe niba muri gahunda. Ntari bitwajyana bro. Wicara utavuze gomani ngukoma. Dutemo nari. Ahubwo dushonesha uwo man. Duhura utazinze ngukoma. Aya bro, ibyo ntari bro. Sha bipfa kuba birya nari bidutemo. Bipfa kuba birya. Twebwe tuba twaraburi. Okay bro, dutemo Umwe nari. araducira undi. Nkaducira ntareba njye. Uwo ducira, uwo ducira, uwo ducira. Tuba twaraburijwe muri uyu mujyi bro, nta nubwo twabura. Wita kuzinga, utazaguruka mbwira ibintu by'iki n'iki. Turazinga bro. Umva mucire man, mucire. Reka mbanyurize bro. Umva peti utazaguruka mbwira ibintu by'iki n'iki tukiraburiza. Ntari man wowe ntari. Ngo koma nkomera man. Gaceho. Umva none sibyo? Mwana ndi gucomoka njya mu rugo. Muri kumva? Reka njye ntambure ngano nyine tu. Gerayo bro. Urumva? Reka ntambure. Nta iryo sezerano no kumanika. Ariko nta turi kumwe. Nubwo mu kanya tuzaba turi kumwe ariko iryo sezerano no kumanika ntari. Shamani kankarenge man. Ucitse, ucitse. Kandi zabirushe kuba birya. Birimo akantu. Urebe inzara iba yaturiye, nta musatsi utangiye gutukura kubera inzara. Amafaranga yarabuze. Reba inkweto dusigaye twambara. Biriya bintu bishobora kuba bijya nyamara pe. Bishobora kuba birimo akantu k'amafaranga. Kigaragaza cyo menya bizarya tu. Adutaye muri amo. Niyo niga iba yatwihereranye ikambara ibivuguto. Nzamugurana n'akantu. Ikadusiga mu bukene, ubukaro bwaranabuze. Ariko bro twigire tubana twicarira mwana tuba tunavuye hano gato. Uriya munigari igihe mu kanya twaza no guhura ntari. Tujye twigirira mwana tujye kureba ukuntu ibintu biba bimeze. Dore bya bijama ndabikoma none. Mwana ibi ngibi bizahita bro, nimba ari uko bimeze. Njye manje ndi kongura ibintu man. Zadupingure. Wazinze no suruzi wazinze guhora. Akira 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 akira. Tugapingure akira dupingure man. Man, sha nazi ko harimo ibice, nazi dupingure. Ndagukomye gase.